yaraje amerika ku buriri andenzaho ukuguru afata mu ijosi aranje arambwira ngo washyane rw'umunyabugesera ngo ubu nakwica kubera kutamenya uburaya yambwiraga prudence nkatinya prudence noneho zikaba mu kabati kugeza ubwo zizashiramo zashema njyewe sinari nzi icyo zikora bivuga ngize imana kuba nazireba sinanayikoraga yarazizanaga yambwira prudence ibico y'indaya urumva noneho akazishyira mu kabati nkazikangana na prudence nimwizite irimo ati rero ve nkwereke nehe akanshorera n'ahandi baraye basambaniye ngo urareba abashenzi marayika gabriyeli witwa gabriyeli gemusi araza arankomanga arambwira jeanne muntu w'imana mugaragu w'imana imana iravuze ngo hitamo kujya ibuganda ugapfa cyangwa uhitamo kujya i kigali wururukiye sonatibe ufate ubutayu busharira imana igiye kugushyira ku karubanda ikwerekane ariko jyewe banyita marayika gabriyeli gemusi imana irakumaye ku munota wanyu mujye umpamagara dore inomero zanjye ngiza mereza inomero z'inyamerika dore inomero zanjye ngiza ujye umpamagara ku munota wa nyuma nzajya nza nkutabare sinongiye kubasuhuza mwese abakunzi ba Ukweli Times amahoro y'Imana akomeze kubana namwe nizere ko mumeze neza nanjye meze neza ndashima Imana ndasuhuza abari mu mpande enye z'igihugu iburasirazuba iburengerazuba amajyepfo ndetse n'amajyaruguru abari mu mujyi wa Kigali assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu namwe barokore cyangwa bemera Imana yo muri kiliziya ya gatolika nivuga ngo Kristo yaza kuzwe namwe mumbwire ngo iteka ryose ndasuhuza aba diaspora abari muri Amerika Australia Canada abari muri Europe abari mu bihugu bitandukanye ndetse n'ibidukikije abari abagande abakongomani bakunda ibiganiro bya Ukweli Times abarundi badukunda ndetse bakanadukurikira gatanu kuri gatanu ni Ukweli Times ni igihe cy'ukuri ndi kumwe n'umwe mu mama mumajije kumenyera ku mbuga nkoranyambaga mu biganiro bimwe na bimwe agenda atanga witwa mama Jane karibu cyane yego urakoze cyane yesa shimwe ndagira ngo utangire iki kiganiro noneho usengera abadukurikiye kugira ngo iki kiganiro imana ize kutuyoboramo ntabari twebwe ahubwo uwiteka ari uhabwa icyubahiro ari uhabwa icyubahiro katwubaha imana dusenge yego uwiteka imana yacu imana yumva abasenga igasubiza uri mu ijuru izina ryawe rihabwa icyubahiro mwami ijambo ryaravuga ngo nateye imbuto Apolo nawe arayuhira uwateye ntacyo ari cyo n'uwuhiye ntacyo ari cyo keretse Imana yonyine izikuza niyo y'icyubahiro niyo y'agaciro tugiye kuganira ikiganiro ku isi yose idukurikirana mwami ndagusaba iki kiganiro cyubaka abantu iki kiganiro gikomeza abari mu bikomere Imana nk'uko wankomeje tukagendana sinjugunya abana nkasigara ndi umubyeyi ukambera umugabo ukambera Imana abari bukurikirana ikiganiro cyanjye wongere kubongerera imbaraga zo kurera abana wongere kubongerera kwizera ko gukomeraho Imana ubahindura abatsinzi no kurushaho kandi twubake mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen amen mama Jane ndakwakiriye kuri kamera za Ukweli Times urakoze Ukweli Times mama Jane ubundi ni muntu ki yavutse ryari niba atari ibanga afuka mu bana bangahe background yawe ya urabizi ijambo ry'Imana iravuga ngo umwami natubatura uzaba ubatuwe by'ukuri rero narabatuwe ikintu cyose wambaza keretse shatse kurinda agaciro kuko ndi umubyeyi no kurinda agakiza nkakubwira nicyo ntago ndi bugisobanure kuri kamera nicyo kintu ntagusubiza ariko ikintu cyose uri bwumve ushaka kumbaza ukimbaze kuko tugiye kuganira nshaka gufasha imitima y'abantu cyane cyane nshaka gufasha abagore bari mu bibazo nk'ibyo naciyemo nk'ibyo ndimo rero ngiye kukwibwira uwo ndiwe kugira ngo abantu basobanukirwe n'abari mu nzira nk'iyanjye bizera Imana babaturwe rero narabatuwe narakijijwe idini yanjye ndi umurokore Imana ishimwe cyane amen jewe rero ndi pasiteri w'itorero bita Fruitful Mission muri iki gihugu mu kanya ndaza kukwereka ibyangombwa Yesu ashimwe cyane ndi umugore wakoze divorce yego nashakanye n'umugabo bita Bizimungu John tubyaranye abana bane abahungu batatu n'umukobwa yego so twatandukanye
buriya kubara gutandukana ni hahandi divorce iba yemewe mbese pasu wibayeho umuntu atakiri kumwe n'undi ni 2009 ariko 2009 ujye wongeraho nk'imyaka 3 yego nubundi byitwaga ngo umugabo arahari kandi ntacyo amaze ubwo mbere ya divorce cyane yego urabyumva noneho rero nakoze divorce mfite imyaka 28 yego none ubu ngubu mfite 43 ubwo wabanye na Bizimungu ufite imyaka ingahe nabanye na Bizimungu nyango nafite nk'imyaka 19 yego ariko noneho iby'inyuma cyane ntubimbaze yego byarushye ubwonko bwanjye yego ndashaka kuvuga ngo ndi umudivorce yego noneho ndi mama yego kandi ndacijijwe noneho inkuru ishaririye na divorceje ndi pasteur ya naho umwanzi atarasa umwambi yego noneho rero ibikomere buriya bigiye bifite steps rero ya mbere nabayeho mu gikomere cyo gusenyuka mu gikomere cyo guseba mu gikomere cyo kwikanga utandukanye n'umugabo waruzi ngo muzasazana urabyumva noneho n'umubabaro wo kuba umaze kubyara noneho ni gisebo cyo gusenya urugo uri pasteur urabyumva neza nahagarariye itorero rya Face Center yego Face Center nyifiteho ubuhamya wambaza kamuzinzi baranze yego nta bidega mfiteyo yego nabaye pasteur w'itorero riri Kabeza rya Karuvari yego narivuyeho nta cyaha mfite yego Karuvari ringi ya Christophe Karuvari ya Patrick yego aha Karuvari tempo noneho dukora divorce turi aba pasteur muri assemblée de Dieu mu pasteur wari udushumbye ni pasteur Karemera Kizito pasteur Karemera Kizito rero azi umugabo wanje azi mu rugi wanje azi byaha byacu narahukanaga kanyura numuntu ushaka kumenya ukuri kw'ibyo mvuga kuko iyo tuje hano tuvuga umugore n'umugabo usanga bisa nko kugongana ukabura ukuri yego kuko ubu sinshaka cyane kuvuga kuri uyu mugabo nta kuri kwanje wakwemera yego urumva nawe muhuye yakubwira ibindi ariko iyo abantu bazi ibyanyu urubanza ruracibwa bivuze ngo uno mugabo yari pasteur yari pasteur noneho rero kugira ngo abantu bankurikirane bamenye ukuri unyemerere ntange inomero za pasteur Kizito wanyuraga nahukanye wari pasteur wanje n'umugabo wanje abashaka ukuri hagati yanjye n'umugabo bahamagare pasteur Kizito nonyemereye kuko arabizi arabibazwa nani kibazo twaza no kuzitangana nyuma kiganiro kirangiye se byiza se buri nyemerera nzitange kugira ngo ntabwo mbashaka kuvuga cyane kuri uyu mugabo kuko hayi na faida urumva hayi na faida yewe nimo ndakira ibikomere yego noneho uriya ni dadi aratuzi ntacyo bitwaye yego noneho abashaka kumenya ibyanjye n'umugabo wanje urumva ubu ngubu giye bandi ku ma YouTube nimo mvuga ngo nakoze divorce ndi umpasteur aba pasteur iyo mbivuze barasenyuka bararakara abandi ngo nataye indangagaciro ariko ndagira ngo mberurire mu bikomere tugenda dukira ibikomere tukagenda tubikira kugezaho wumva ukwiye kuvuga ku nkuru zawe kugezaho ukwiye kumva wabisangiza abandi rero ni nomero za pasteur utuzi pasteur Kizito yitwa Karemera Kizito ashumbye itorero rya Sambure Dodie Nyagatare ni 0788586689 yego niwe muntu wahagaritse umugabo wanje Bizimungu John ku bupasteur niwe muntu nashyiriye raporo ya divorce ayitwara kuri headquarter ya Sambure yego ni ibintu byabaye kumanywa yego ubwo rero uzashaka kumenya amakuru y'ibibi byanjye azabibaze Kizito uzashaka kumenya ibibi by'umugabo azabibaze Pasteur Kizito arabizi no munzi wacu arahazi noneho icyo gutangaza amaze guhagarika uyu mugabo wanjye ku pasteur umugabo yahise ajya Buganda atangira kwesikoroka Baganda ngo ni pasteur yego numvise ngo ahitwa Masindi afungura itorero bamaze kumenya ibyo arahava ajya guru sinzi n'ahandi baresikoroka rero iyo bavuze ikintu cy'uburemere aba pasteur twitonde kuko n'utsindwa bibiri iravuga ngo wicebuke wisuzume urebe umugayo ukuriho yego
wigaye ufunge feri ubanze utindaho twebwe turabasirikare bibiliya ni kwitwita yego bero yuri umusirikare ushaka kubona urugamba rushaririye ugasubiraho inyuma ukongera ukisutinga neza rero none ubusirikare bwa Kristo nukureba amafuta kuriho ubanze ureke gusengera abantu ubanze ureke kuzura umwuka wera ubanze ureke guhanura wireba amafuti yawe kuriho arabyumva neza bibiliya iravuga ngo itorero ryo mu rugo rimeze gute ibibaza umushumba urabanza ugashumba urugo rwawe warangiza ukajya gushumba intama imana izakubaza yego urabyumva ariko iyo udashumbye urugo ngo urujyane mu ijuru ni nama buryo uraziroha rero ntimugakunde kwirukanga ngo uhite wuzura umwuka wera uhite uba pasteur ujye kubwiriza nturi mujyana n'umugore nturi mubwiriza abana nturi mubagaburira nturi mubigisha nturi mubamenya nturi mubavuza nturi mubitaho ubwo se ubushumbye iki rero twarakosheje twaratsinzwe twarafuditse Imana imbabarire n'umugabo wanjye mubabarire kandi ntanga message abapasteri murekera ko kwatsa umuriro tubanze ubwacu twihane twinjiye noneho mu buhamya uhamya reka tubwinjiremo hari abagiye babwumva hano batandukanye ariko no kuri ukweri abakunze bakweri bagomba kubukurikira wewe n'umugabo murabanye ariko nyuma muza guhabwa ubushumba byaje kugenda gute kugira ngo mugongane mu tuntu dutandukanye jewe ubuhamya nashatse nababwiye ngo ndashaka gufasha abantu gukomera urumva nakoze divorce ndi muto yego jewe nta mico mibi mfite biragora kwivugaho nta n'ubusambo ngira n'insi sinyizi cyane kuko nakuriye mu rusengero urabyumva ahubwo wikanga ikintu kikugwiririye noneho rero niba kitugwiririye turwanire mu mwuka kuko twarakijijwe Yesu yabwiye intumwa ze ati ni mukanya nibamara kumfata murasandara muranababara ariko birakwiriye ko ngenda nico cyaruta kugira ngo muhabwe umwuka wera ntabwo umwuka wera mwebwe yabazaho nyiri hano ku isi yego jewe uyu mwuka wera jaza kuri jewe gusa birakwiye nubwo mubana ngiye gushinyagurwa nubwo mugiye gutotezwa muzanicwa ariko nimureke ngereyo mubone guhabwa umwuka wera ningerayo nibwo ari buze nibwo muzambikwa imbaraga zisumbuyeho nibwo muzasigara mukora ibyo nkoze rero mu gihe twasakambutse mu gihe twatewe akamaro tubonamo nangwa simbaraga no guhumurizwa nuko dukijijwe no guhumurizwa nuko twamenye ijambo ry'Imana imibabaro yacu irasa n'iyabandi ariko nta kindi cyambashishije kurera abana nuko nari nkijijwe nta kindi cyambashishije kudashakamo umugabo je mfite umugabo waje kuma miliyoni 50 ashaka ngo azime yongeranywe dukore ubukwe yari numurokore ari docteur Sehashika yari yaratanye numugore numugore yarashatse undi musaza yego ariko ndanga kuko nari ntegetswe kujya muri uru rugamba ikindi nari vuze ngo izo miliyoni 50 nazigwe yarabwiye ati yarazima uyu mugabo arapfuka marambira ati ndagukunda twari duturanye icyo arapfuye numugore wanjye nicikuriho mbabariye ngo miliyoni 50 nkwihere gusa kuko nagukunze hanyuma unjyane iwanyu ngukwe ubu mugore wanje nari mfite igikomere rero izo mbaraga uzivana hezo kwanga miliyoni 50 ni mbaraga ebyiri icyambere ni igikomere ni mbaraga z'igikomere iyo ufite igikomere ntago ubona miliyoni 50 ngo umenye ko zije kugutabara ntago nazibonaga nabonaga ko uyu mugabo ari mashuka ashaka kungezayo noneho akirukana abana banje ndavuga uyu nawe arashaka kunyeneraho firinji noneho namara kunshaka ahita ambwira ngo abana basubire iwabo antandukanye n'abana rero kubera ibikomere sinatekerezaga ko miliyoni 50 harimo ubutabazi aho rero niho cya gihe umugore abarira akavuga ati sinzongera gushaka abagabo bose baraga kubitwa n'inkuba ni igikomere ariko imana ndi hano guhamya ko yomora ibikomere byacu urabyumva neza miliyoni 50 ndazanga sinazibona sinamenya ko umugabo nkunze kuko neza ko abagabo bose ari babi aha igikomere gituma wumva waba wenyine ukajya kuba mu ishyamba ukava mu bantu wenda n'izo kazi kagusanga iyo kubera ko ubona abantu bose ari babi niba si uwo mwashakanye aguhemukiye usigara uvuga ko ari nde mugabo waba muzima
icyo ni igikomere ndashaka kugihumurisha umwuka wera imana ni umugabo utabagabo bose imana ni umugabo uza agasimbura umugabo wawe imana irakurerera rero jyewe jani nduwo nguwo hanyuma utandukanye n'umugabo impamvu nyamukuru yatumye mutandukana ni iyihe ese wamucaga inyuma cyangwa yamucaga inyuma buriya rero reka nkubwire iyo habaye zaga nazo ni ya tape y'igikomere ubutarabasha kumanura ngo ugishyire hasi ugasanga turaza hano dutukana twatandukana ukumva urashaka gufata imikorunuka nanjye nayifata nkumva ndashaka kwambura ubusa buriya ntago ari byo umugabo wanjye twarabyaranye yego ni umugabo wanjye urabyumva neza bivuze ngo n'uburacyamwubaho uracyamukunda ntabwo namutuka ntabwo namuvuga nabi imbere y'abana be no kuri kamera kumbaza ibifuti bye ubufuditse ari wowe noneho rero ikintu ushaka kubwira jyewe icyananije ni umunsi ankubita buri umuntu wese agira hagira intege nke agira hananirwa kandi agira icyo agiraho ubutwari njyewe rero tujya gushakana narambwiye bibaho nzabyihanganira nashakanye n'umugabo w'umukonyine rero ikintu cyo kunkubita ntabwo jyewe nacyemera noneho ubuhamya rero bwanjye kuntu buri aha ngaha bwo gutsindwa yego ariko wumve ko nemeye ko natsinzwe kuko hari uwihanganiye inkoni ariko jya sinazishobora byarananiye ni ukuri kw'imana yego iyo mugabo twabanye turi abakene murazi namwe ubuzima bwo gutangira itorero baba burimo ubuzima butoroshye noneho tubaho imana igenda itwubaka imaze kutwubaka rero hahandi ubuvuga uti ibiryo ntibibuze sinakambaye ubusa ntago nabwirwa ntago naburara uyu mugabo pastor urugero ntanga mu minamagambo ndibuka igihe kimwe yazanye n'umupasiteri witwa Rugengamanzi Rugengamanzi arabizi nabona iki kiganiro ashyiraho comment yari umukristo mu rusengero ari kuri mujya gutangira itorero Rugengamanzi yego noneho Rugengamanzi barimo bajya i Burundi gukorayo uruterane ubwo ni ukugira ngo ngaragarize abantu intege nke aho nazigeze ariko ibintu byinshi ubu bitwikiriye noneho Rugengamanzi barimo bajya kubwiriza i Burundi uyu mugabo itorero ryari ryamuhaye itike i Burundi bari bamwiteguye nka pasiteri noneho agurisha inka yitwa Gafurano byarambabaje jyewe nkunda inka Gafurano ayigurishanya n'inyana yayo noneho araza nijoro ararana na Rugengamanzi mu cyumba cy'abashyitsi ntiyaza kurara mu cyumba cyacu urumva umugabo n'umugore kandi noneho wibuka umugabo buracya agenda mufite ikiganiro mwakaganira nijoro no kugusezera noneho njyewe ntegereza umugabo ko aza mbona umugabo simubonye ase bibaho niki rero kwa pasiteri kuko ari ku mbuga y'umuntu w'imana niyo mpamvu ubona abagore badapfa kuvuga yesu ashimwe cyane noneho ndategereza umugabo sinamubona naho arimo arampisha amafaranga arangije mu gitondo cya kare araje ati rero nje kugusezera bisi ziradusiga zijya i Burundi zigenda kare akira amafaranga ubwo kuvuga gutyo ni ukugira ngo wamushyitse yumve ko amaha iki ariko imbere y'imana yamaye inote y'igihumbi kimwe kugira ngo byemere mburi juru mburi abana banjye igihumbi kimwe yagurishije inka itorero ryamuhaye itike ahagiye baramwakira nka pasiteri agurishije n'inka aguhaye igihumbi noneho ndambwira se igihumbi koko ndatwite abana kiratumarira iki akira yewe ubwo nyine aravuga aragenda sigarandira igihumbi se wowe wakiguha ufite abana wakiryamo iki wagihamo kangana abantu baba basura ari benshi ese bwo igihumbi ni amafaranga koko imana ishimwe cyane amen noneho rero ibi ni nabivuga abapasiteri bameze gutyo bihane kuko biba biganisha mu nzira yo gusenya umuryango kandi iyo tubuze umuryango burya niko kubura itorero niko kubura ijuru niko kubura igihugu noneho birangiye
baragiye twari icyo gihumbi nyango twanyweye igikoma turaburara turabwirirwa turongera turaburara yego noneho ku munsi wa gatatu inzara yishabana umugabo yagurishije inka ajyana amafaranga bamuhaye transport abana bari kuburara noneho ngo arimo arabwiriza aho rero mubwira ngo abapasiteri bafunga amaferi nabarabititiza ngo barahanura n'ubujura gusabwa inda nini bababyirukanka nyine nibirura wari wabona imbwa ireba babaga hariya ibimeze ikishaka ko yafata ku nyama niko rero babahanurira bakabaka amakonte yanyu niko babahanurira bakabaka ibyanyu barataye abagore barataye abana rero mwitonde nitonde abana inzarira bica nitorero rya rorera ukabanza ukaba mu nshingano yego noneho inzarira twica negeka urugi kuri wa munsi umubabaro wafashe ubwo nkumva ndacimanza barabwiriza ibici noneho haje wa wundi waguze inka wa wundi waguze yanka yari umukristo mu rusengero rwacu none haraza mami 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 yumva ntago dukoma asune ku rugi araza no mu cyumba asanga ubwana bwahwereye nanjye ndatwite my god mbese byari ibintu bibi cyane noneho rero inkuru yo kunanirwa ageza atya wa mucuruzi arambwa ati se ugiye kubyara pasta ataraza ntoya nahubwo ndashonje urashonje ari je waguze inka yanyu gafurano nkagigurana ni yayo ambwira ngo arashaka gusiga mu rugo bimeze neza n'amafaranga twamuhaye mu rusengero nambwira se waguze inka yacu ati ntago rero uyu mugabo twajyaga inama nta migabo nta migambi nirongo rubyare birangiye rero ndamubaza se wayiguza ngahe ngo ibihumbi mirongo itanu mirongo itanu inka ni yayo ati ati mu by'ukuri ntabwo yari ayikwiriye ariko yambwiraga ko ashaka gukemura ibibazo byo mu rugo ambwiye gutyo mpita amenya impamvu yatumye ataza kurara mu cyumba akararana na wa mushyitsi kwari ukumisha iki amafaranga wumve rero uburura bw'abapasiteri aho waba ufite iyihe rindi ivuga butumwa birangiye rero ibi mbabwira ni ukuri nabwiye ngo bibaze kizita arabizi byose urabyumva birangiye rero avuye i Burundi ariko ubwo nacyagenze umubabaro ni wose mubwiye ko inzara itwishe uwo musore yahise atugurira ibitoki mu by'ukuri Imana imuha umugisha niyo mbyibutse musabira umugisha mazuru yitwa mazuru mazuru Imana imuha umugisha numva nanamukumbuye mu bantu nkumbura kubera uwo munsi yaturamiye Imana imuha umugisha imuhe n'urugo rwiza noneho ndababara kumva yajyanywe n'ivugabutumwa no kwanga kundaza amisha amafaranga aje rero yavuye iriya nyine numva nanjye nacyaginze umubabaro ari wose ndangije ku munsi wa mbere umunsi wa kabiri aje umunsi wa gatatu nambwira rero ndashaka wirirwe hano tuganire ku kibazo kiri mu rugo hari ibintu nshaka kukwibariza noneho umugabo ndamubaza nti se ndashaka kumbwira niba ufite business wakinguye mu gihe utampaye amafaranga menye ko wagiye gusapotinga business ndashaka menye ko ufite umugore yego mu gihe utampaye amafaranga ukagurisha inka menye ko wagiye kuyubakisha urundi rugo yego ikintu cyatumye ugurisha inka gafurano ni yayo ubwo ni inka ni inyana yayo noneho itoro rikaguha impamba warangiza ukajya i Burundi aho bari bugutekera amafiriti bari bukwakire nka pasiteri baguha icyayi uri muri hoteli jewe warangiza ukasigira inote y'igihumbi wiruka niki kibigutera ndi mama w'abana yarankubise yankuriye umusatsi gutya ankubita ku rukuta urareba hano hantu haturitse aha urabona inkovu nibwo bwa mbere yarankubise yankuriye umusatsi gutya ankubita ku rukuta arambwira ngo washyana ry'umunyabugesera we ngo ntukambaze icyo nagurishirije inka nta mugore w'iwacu ubaza ibyo kugurisha inka narayigurishije n'indi nzayigurisha n'indi nzayigurisha ntukambaze mwari mufite inka zingahe icyo gihe ntumbaze kuko sinazijyagamo cyane ariko zari zihari inka zishobora kujya nko kuri mirongo itatu urumva ko urugo
erega noneho mujye muha n'agaciro umugore hakabayeho n'imigabo n'imigambi no kuganira no gusigura ugo rumeze neza ukajya kubwiriza none hagarutse rero yahise mbimubajije yankuriye umusatsi nefite umusatsi nkubita ku gikuta hano haraturikamo umuriro nabonye umuriro nukuri mbonye umuriro ndavuga igufwa rituritsemo iki umuriro noneho birancanga pastor avuye kubwiriza Burundi Pastor Bizimungu John noneho namubajije nk'umugore nshaka kumenya imishinga afite nshaka kumwereka umubabaro ukuntu yansiganye inzara noneho ndakubiswe noneho narashwaye njya kuburira ariko ngenda numva hano haturitse urahareba inkovu noneho ngiye kuburira igihe ndimo shwara nibaza ukuntu nkubiswe yaraje amerika kuburire andenzaho ukuguru afata mu ijosi arenje arambwira ngo washyano rw'imyabugesera ngo ubunakwica ngo nakwica ntuzongere kumbaza icyo nagurishirije inka ntuzongere kumbaza imishinga ntuzongere noneho uko afashe gutya abana nari mfite inda y'imanga inda iramanuka noneho uko imanutse ikinyerure agakiza kahise gashira narakabakabye gutya ndakorakora singi numva mbese ikintu nakoze ni agatanda kipasi kakuma ndakamukubita gutya urumva umuntu agufashe gutya ntuzi n'ahantu ukubita nkamukubise kafashe hano harasaduka niyo gafata ishusho ryari kuvamo ni agatanda kakuma noneho amva hejuru urumva icyo kintu ariko nahise mbona urupfu ni nka warupfuye ibyo agakiza byarashize nabonye agafilime nka kwa kundi ubona kuri televiziyo ibintu biza bikagera gutya noneho nanjye kwibaza icyo nkubitiwe kuntu namubajije kuntu inzara yari itwishe kandi afite amafaranga nubwo nakubiswe noneho abana baramanuka njyewe naciye mu rupfu ndarukira noneho kuva uwo munsi numva urukundo rw'umugabo ruramenetse ruramenetse rushizemo numva abagabo bose ni babi noneho kuva uwo munsi nibwo nagize imbaraga zo kuva mu rugo byari byarananiye kwahukana kuko ndi mama pasiteur uvuga uti bizavugwa gute bazajya noneho njye narabwirije njyewe ndi umuntu wabwirije ndi umuntu wakoze konseri ndi umuntu waririmbye ndi umuntu wigishije abagore noneho nkareba ukuntu ndi buhaguruke bikumvikana ngo baje kunyura dufite urusengero ndi mama pasiteur havuga se birumvikana gute imizigo nkongera nkayizinga kwa kundi urakazwa n'inzara umugabo akaza yarakaye akaza n'injoro mu mwijima akaza avuga nabi urumva reka mutwikireho mvuga ibyananije njyewe naho natsindiwe rero njyewe rero gukubitwa byarananiye shanu uyu munsi rwose ikintu cyo kunkubita nticyabamo oya wanyisha inzara wagira uti ariko kumbwa ngo ufate unkubite ntabwo byavamo urumva rero jye nicyo cyansize nuko nananiwe hanyuma muratandukanye uvuye mu nzu ugenda gute uva mu nzu ujya hehe abana niba barasigaranye na se cyangwa urumva icyo gihe rero yari amaze kuzura imyuka mibi ahubwo iyo ufite titire ya pasiteri wowe ntabwo uba uzi ko hari ibindi byihishe inyuma yego yari amaze kuvangirwa yari afite indaya yitwa Musabimana yego Musabimana bivuze ngo waje kumenya nyuma ko afite indaya afite inshoreke nakubwiye ngo ibyo byinshi natwikiriye yego ushaka kumenya azace mu gikari ahamagare pastor Kizito abimubaze uzashaka ibindi azambaze noneho nivugire gaceye yari afite indaya yitwa Musabimana Musabimana yari umutezi w'ingoma mu rusengero yateraga ingoma yavuzaga ingoma mu rusengero rwacu urusengero noneho bwa buraya bwabo babukoreraga iyo ku rusengero n'ahandi noneho bamaze kumenywa batangira kuza mu rugo atangira kumuzana mu rugo iwanjye aha rero niho nkubwira ngo ndifuza ko Imana ima ikibanza cy'itorero ikanyubakira itorero nkabasha kuganira n'abantu neza yego aha niho hari inyigisho bibiliya iravuga ngo igitabo cy'ubu bugeni cyubahwe ntihakagire ugitwikurura igitabo cy'ubu bugeni ivuga ni uburiri bw'umugore n'umugabo ntihakagire undi mugore uburyamaho ntihakagire undi utwikurura uyu mugabo nangwa uyu mugore kirazira iyo wuzuye umwuka wera iyo bibaye bizana abazimu igihumbi bizana imyuka ikintu cyananije salomo umwami salomo yaciweho imbaraga z'imana n'abagore
akazana umugore yasanze mu mujyi wa Kampala ari mwiza akamwegukana yagera Bujumbura abone ubwiza bw'abarundi kazi akamuzana yagera mu bahinda akareba ubwiza bw'abahinda akazana yo umugore noneho abagore hano baza gupiganirwa kuba umutoni ku mwami buri umwe akazana inzaratsizi wabo nundi akazana inzaratsizi wabo wibuke bazizanye ku muntu wari umuntu w'Imana umwana wa Dawidi umwana w'umutambyi bazizanye ku mutambyi bimumaraho ubwiza bw'Imana rero niho bibiliya ivuga ngo igitabo cy'ubu bugeni cyubahwe rero iyo pasteur yatangiye gusambana cyangwa umugabo wubatse indaya zifite uburozi indaya zifite imiti ubwiza bw'Imana bugushiraho abadayimoni igihumbi bakakuzamo noneho ugatangira gutwara imitungo y'urugo ugatangira gusongesha urugo rwawe agacira kagahayandaye akagahayandaye nange rero nikanze zanka zigurishwa zambika yandaya zanka zigurishwa bara abakeni wabo batangira batangira kunywa batangira kurya indaya itangira kwambara twebwe tugasonza inzari katwica tukanywa amazi ndabivuga byarambayeho narihanganye ariko uzi gutungwa ni wanyu ufite umugabo mufite motiveresa mufite inka mu gikumba mufite itorero ritanga ibya cumi none inzara ikakwica ugahabana amazi jyewe nafataga amazi nkafata ijyana nkabahereza amazi amazi bakayaruka kubera ko mu nda ntakirimo tukamara iminsi itatu tutarya pasiteri akinjira saa yine za nijoro yariye yahaze akaza agasanga abana barambaraye nanjye inzara yanyishe noneho moto ikamutunga wenyine ibya cumi akabigurishiriza iyi torero rirabiza twari dufite motiveresi ariko igatunga pasiteri wenyine noneho abana amazi yamara kubuzura mu nda bakadiyara amazi noneho nkabaterura nkabajyana iwacu iyi ni inkuru yabaye yanjye iwacu bagatabara bakagurisha inka ku mafaranga bati tuzaguha inka ushaka ariko zana amafaranga bakajyana abana muri foromase bakama amafaranga yo kurya ni umubabaro rero kubona utungwa n'iwanyu kandi ufite umugabo urumva ibyo bintu ukuntu byayibabaje ibyo rero narabyambaye byambaye ibyo nabyo biri mu bintu naciyemo ariko icyananije ni ugukunkubita kunkubita byo ntibyavamo yego noneho ibyo bintu mbibamo kandi ubwo ni kubyara yego uzi ko najyaga kubyara ubwo umugabo Imana ishimwe cyane amen haleluya sha Imana imubabarire yego Imana imubabarire Imana imubabarire cyane uzi ko najyaga kubyara nava kubyara noneho nkaza nkasonza wowe wanjye muri rasukari nkanga kuyishyira mu gikoma oya nkayiha abana nkayiha iki kubera ko nzi ko iri bushire simbona indi nkagishyiramo amata nkaba narateye intoryi mu rugo na dodo n'ibishyimbo urabona turahinga nkarya ibyo ngibyo noneho rimwe nza kubyara cyiza urumva ko impanga zo zavuyemo impanga ntabwo zavutse ubwo yanyicaye ku nda abana baramanuka nkubwira ikize abana baramanuka nakubwira ngo niho urukundo rw'umugabo rwashizemo no kwimuka mu rugo biraza noneho abana bamaze kumanuka hari agace kacitse kashishimura gutya karazamuka noneho kakajya gakeba uruhande rw'umutima ngewe nkabiri ibyuya nkahinduka umukara ko nkumva akantu k'urwembe karakeba akantu gato gutya gushyira umutima kazamutse kagera hano noneho rero Imana inkiza urupfu gutyo noneho ikintu ushatse kuvuga sha nkabyara mbyara abahungu umugabo ntaguhembe ngo akugurire na fanta utanywa n'inzoga umugabo ntaguhembe ngo akugurire inyama nawe umwe kuri ako gasosi noneho mbyaye cyiza hari ubukwe mu mudugudu noneho nkabona umugabo buri kanya aragenda mu bukwe njyewe ndaho noneho buje irashira buje ishize mbona turi abapasiteri noneho inzara irandya noneho mbura ukuntu umunsi umwana ari mu mwijima noneho mfata ibere gutya nkashyiraho urutoke gutya nkashakisha umunwa w'umwana ariko noneho uzi umwana ko nkumva amashereka yashizemo ukumva n'amazi yashizemo noneho ukumva umwuka uraca hasi no hejuru
noneho numva umugabo ndamwanze ndavuga nti burya abagabo ne badukunda baba bafite ibyo bakunze gusa Yesu we noneho nje hari abahungu buri munsi ni Yesu mega kwa pasteur we noneho umugabo aje ndavuga rero uyu mugabo ntamubwiye ntago yamenya ko nababaye noneho ubwo buri kanya kaza gasubira buri kanya kaza gasubira yo ndi mu mwijima bivuze ko yazagaga meze nkuje kwimurika ko yahageze gasubira mu bukwe noneho ndanje namwgane icare hano nicara utuze hano ruhande rw'uburiri nkubwire aricara ndavuga ariko rekane yeguke namwgira icare hano imbere nkubwire aricara namwgira rero ngiye kukubwira ikintu ndi serious kandi simpubutse nitekerejeho cyane ndagira ngo unsubize nkuko nkubajije kana nawe mu bitekerezo byiza nambwira ntuzi ko uri umugome uzi ko uri umugome mu maso yanjye nambwira nkubwira uburemere bw'ubugome nkubonamo bashyize hariya shitani kuko bavuga ko arigiye shitani zazamuka bashyize hariya shitani bakambwira ngo zana undi muntu umeze nka shitani ntinazana wowe ni kubona uri umugabo wanjye nkubyarira abahungu buri munsi buri munsi kandi beza washatse ndi isugi niyo yaba ari hano ntabwo yabihakana ungira umugore turabyaranye buri mwaka ndabyara umuhungu nta no kunshimira ko mbyara umuhungu none inzariranyishe nkubyariye abahungu batatu urambwira ngo uri mu bukwe ndambwira ikintu kiri mu bukwe kinduta niki ndambwira ikintu wirukanka cyane mu bukwe kinduta kikaruta kiza nabyaye niki ndambwira niki ko ndeba tutari kumwe kandi ubwo muri mu bupasteri ni pasteri nawe uri mama pasteri aha ndambwira inzariranyishe ndambwira ariko ndeba nakubyariye Sam nkubyariye Alexandre none nabyaye kiza nta no kungurira akanyama ubuse ko ntanywa inzoga wanguriye na fanta inzariranyisha narashishimukaga inzara yarandyaga nkumva inyama zirimo ziracika ndambwira ko uri umugome ndambwira uri umugome cyane kandi byaba akajya kugatuta akajya kubwiriza noneho nageze aho numva no mu rusengero sinshaka kujya kumva ibyo avuga burya nubona pasiteri agenda wenyine akajya kubwiriza ibunaka ntari kumwe n'umugore ujye umenya ngo hari ikibazo pasiteri uyu noneho acuri ku mutwe namwe mbabarira unyumva uri umugome aha niho nkuboneye ko uri umugome wagombye kumpemba nka mama w'abahungu wagombye kumpemba nk'umugore reba amaraso ndimo mena ndambwira uri mubi cyane nitubana tugasazana uzamenye ngo dusazanye ariko ndi kumwe n'umugome noneho nikitanabaho tugatandukana uzamenye ngo twatandukanye narakubonye nk'iki ayo niyo magambo namubwiriye kuri kiza muratandukanye umenya yuko afite indaya baryamana hari pasiteri hajemo kukubita hanyuma ajya kubahe wubahehe n'abana iki cy'indaya rero yageze aho amuzana mu nzu umukobwa aramenyera akageza bakaryamanira mu nzu mu buriri bwanjye mu nzu muri saro mu buriri musaba imana aramenyera rwose akageza agatera akabuye hejuru ku nzu noneho umugabo ninjara agasohoka noneho nkatega amatwi numve ko asenga simbyumve naho bari muri poroti ya kabiri hari ukuntu hari igisambu noneho uyu mugabo aragenda amfatamo ubugoryi burenze urumva sinari kubikeka nka pasiteri sinanabikuriyemo ngo menye inzira zabo noneho bukeye ukuntu nabonye ko yamfashe nk'ikigoryi barara basambanye mu gitondo akamamagara urabona mu gitondo ukuntu ubyuka ukajya guteka kugira ngo umugabo agende ariye mu gatondo ka kare noneho igihe turi mu gikoni n'umukozi avuga mama sa iwabo banyita nsinza nabwira umukozi ntigenda wumve bakwita sinza iwabo banyita nsinza nibyo umugabo yanyuze yego ubwo bisobanuye iki umugore uruta abandi noneho akamamagara yamamagara nkabwira umukozi genda wumve icyo ashakira yego noneho akavuga ese arateka uhari kubera iki ndamushaka naze hano nkabwira umukozi ngaho sigara ushyiramo sosi tomate noneho ngiye kubona ikintu yamamagariye ahantu nabibonye noneho azana puridanse ni porote ebyiri zegeranye babikoreye muri raporoti noneho ndashaka kukwigisha ukuntu abantu bakoresha puridanse ngo vayo urebe ngo buriya iyo mbyutse nijoro
ngo ndashaka gucunga umushenzi usambanira hanga hazamufata ngo burya niwe mba ngiye gucunga eh ne none agafata prudence do narebe iyo umuntu akoresheje prudence nta gushobora gutwita eh spamuzi zose ziba ziri muri prudence kubera kutamenya uburaya yambwiraga prudence nkatinya prudence none zikaba mukabati kugeza ubwo zizashiramo zashema njyewe sinari nzi icyo zikora bavuga ngize imana kuba nazireba sinanayikoraga yarazizanaga yarazizanaga yambwira prudence ibico y'indaya urumva akazishyira mu kabati nkazikangana na prudence nimwizite irimo ati rero ve nkwereke nehe akanshorera ntahandi baraye basambaniye ngo urareba abashenzi ngo mu murima wanjye ngo zabafata burya nijoro niho mba ngiye yego ne noneho agafata prudence agatangira gusuka umwanda yego urumva nawe iyo wakuze umuntu arakubwira ukumva nkagukinguriye gute burya nijoro niho bugiye ndamwihoreye bwa kabiri nanone rya joro yaraye agiye noneho nanjye ntangira kugenzura akabuye nkakumva akagenda mu gitondo agahita amamagara none abikoze nka gatatu anjyana hahandi ntangira amazi ariko urareba ugasanga ndi ikigoryi none se ubu uranyereka prudence umena umwanda hari ikintu urimo unyigisha utanyigishije none se uri imbogo igenda ireha ishaka amazi ku buryo nawe ureba ukamenya aho prudence ziri naho basambane uhabwirwa n'iki mera rero n'ikindi gihe ntuzongeye kunsuzugura gutyo ariko nimaze kumenya amakuru bigeze hano uwo munsi wamuzanye mu nzu yanjye hazaba fight yego aha niho tugeze kati kati ho gato urumva rero icyaha kiriyongera noneho watangiye kumuzana mu nzu aha rero urumva ibibazo ntabwo byagenze neza ni kenshi namufatiye mu nzu ni kenshi namukubise iriya ndaya yajemo so ibintu biba bibi yego rero njyewe ndashaka kuvuga ukuntu imana yabanye nanjye icyo gihe mu kunanirwa kwanjye nahise nza i Kigali noneho maze kuza i Kigali rero nazanye n'abana tayari yari yuzuye umwuka wo gushaka ajya gusaba divorce noneho divorce turayikora urabyumva tumaze gukora divorce rero urukiko rumbaza icyo umugabo afasha yego urambaza se akumenyera amata y'abana wapi ndababwira n'ubundi nibyo twapfuye yego ese abana akufasha school fees nta numwe abana bagiye gusoza secondaire mu maso y'Imana nta nijanama ese akwishyura ubukode wapi urabyumva neza none urukiko ruravuga rero nta mwana twamuha ahambwa batubundi ubwo wabyaranaga nawe gute ucibibona iyo uhita ukupa ariko hari ahantu twasimbutse akwereka uburyo kibakoresha prudence uza umenya gute ko ari we uhasambanira urumva byararenze noneho baza mu nzu byararenze baza mu nzu noneho umukozi nari mfite iriya ndaya yari umuturanyi nko haruguru ho ariko ahantu bavoma ari hepfo cyane noneho ikamanuka igiye kuvoma yajya kuvoma rero njye nari mfite akantu k'agakantine aho ngaho noneho bagaha wa mukozi ikijerekani akaba ari ujya kuvoma bagasigara basambanira mu nzu bivuze ahangaha niho usanga abantu bumve neza inzara irakwishe ariko bigeraho ngo wowe wishakiramo ubushobozi ni famiye yagushakiye ubushobozi umugabo yashingiye agakantine yego kubera ko ubundi naradodaga none hashingira akantu k'agakantine mu gushingira akantine rero akingurira yandaye irinjira noneho yandaye ikaza mavuye sasa umukozi kuko yari asanzwe anabizi we arabimenya akajya kumuvomera yahagera bakamuha igiceri cy'ijana bakamubwira ngo sinzabimenye ntazabimbwira akabasangana noneho umukozi rero bimurambiye arambwira tuzi ko nakubwira ibintu ariko ntubyemere nambwira si ibiki uzi ko asize mukeba wawe mu nzu mukeba wanjye nde ati ntabwo wabyemera ndakuzi gute se musaba imana musaba imana ni mukeba wanjye gute se kwabaje kwa pasiteri ati we ntabwo ubizi ati mva mba mbasize mu nzu yawe kandi ni indaya ye
noneho rero ndamubwira nibongera kugutuma amazi uzabakatire uze hano nyakugurire jyewe njye kubifatira yego ndashaka kureba ko ibyumbwiye ari iki ari ukuri noneho rero bamuhikije rekani kwa kundi arakataraza arambwira ati ndahamusize bivuze ngo baramutumaga baramutumaga noneho uyavuye wabajya kuvoma sasa ibintu bikabera mu nzu ariko ubwo byaberaga mu nzu n'abana babireba byaberaga mu nzu muri salon no kuburira iwanjye ari pasteur ubikora ibintu ari pasteur undi ari umutezi w'ingoma noneho nirari ry'icyaha y'igicinguriye baza ari benshi si n'umukobwa usamaje ugiye buriya rw'imiyaga ukajya kabeza ukabaza indaya musaba imana buri umwe wese ayikwereka ni nk'igini giye mu baramwigini kuko ashenye ingo z'abantu bivuze ngo ntagara umugabo wawe wenyine yatwaye ntagara we wenyine ni indaya yamazeho kandi nta buranga nta figa nta ciza ndakubwiye ngo yari rutumurivu ni umwuka w'uburaya noneho birangiye umukozi abimbwiye naragiye koko mbasanga mu nzu ndagenda nkubita urugi ndugushamo mbasanga bari ku buriri bwanjye sasa aho twararwanye turarwana umugabo nawe akarwana mfata mpetse umwana turarwana mugeza ku irembo ari n'abaturage bambonye mukubita umugabo akagukubita ari kurengera inda naramukubise mugeza ku irembo n'abaturage babireba noneho nitangira ubwoba nibwira ngo barajya no kundega nta n'aho bagiye kwega nta no kwa mudugudu nta no ku kagari bari bazi ibyaha bakoze aha aho rero noneho mbambonye ikibugo uko kimeze noneho rero aho niho umwuka mubi wamwambariye akagurisha inka twebwe inzara ikatwica moto ntidutunge akinjira ninjoro avuga nabi noneho twemere ko nahishyitseho nanirwa noneho rero muri uko kunanirwa nigirayo kubera umutekano gucunga umutekano wanjye ndaza i Kigali maze kuza i Kigali rero mbana n'abana bisoza divorce ibaye urukiko ruravuga ruti umugabo w'igisambo w'ikirura gutyo nta n'umwana twamuha nuko bampaye abana uzaza nzakwereka imyanzuro ya divorce ndayifite mbana n'abana n'uyu munsi nta kayeye nta mata nta n'ikaramu kugeza uyu munsi imyaka 15 irashize abana bariga bageze abana ndashimira New Life bagira umushinga wo kwishyurira abana banjye babiri yego gusa muri iyi minsi baragabanyije amafaranga bishyura makeya ayandi umuntu akayashaka ayandi birangoye kuko muri iyi minsi nta kazi mfite njyewe nzobereye gucuruza noneho nta bishoro mfite covid nanjye yaramuhungabanyije nari ntangiye ikintu cyo gukora amacapati amandazi mfite inzozi zo gukora uruganda iyo wanditse shine family bakery ni njyewe noneho rero igihe maze kuripotinga uruganda ndanguza nibwo covid yaje abantu bose muzi ko byaduhungabanyije ndongera ubucuruzi bwanjye bugwa hasi hanyuma New Life yishyurira abo bana babiri ariko ibishyura 60 umwana umwe ni injiniyeri arimo kwiga injiniya yishyurirwa 274,000 noneho ushyireho ukuremo 60 New Life yishyura igikomere cyarankomeje n'uyu mugabo sinanamuhamagara kuko kuva hasi muri garidiyene nta n'ijana imana iragukomeza urera abana imbaraga zavuye hehe ni ku mana kuko imana yarankomeje nge nageze aho nshaka guta abana ngo njye gukora uburaya nanjye byabaye nko kugwa naraguye noneho haza marayika Gabriyeli marayika arankomanga bivuze ngo n'uburaya waba warabukozeho oya si ukubukora ariko n'utsindwa ujye wemera ko watsinzwe urabyumva ndavuga rero nuko abantu bagwa ubu ngiye guta abana ngende njye kubindaye njya nko kurokora ubuzima bwawe noneho igihe maze kubipanga maze kubyuzuza nashaka kujya i Bugande marayika Gabriyeli witwa Gabriyeli Gemusi araza arankomanga arambwira Jeanne muntu w'imana mugaragu w'imana imana iravuze ngo hitamo kujya i Bugande ugapfa cyangwa uhitamo kujya i Kigali wururukiye sonatibe ufata ubutayu busharira imana igiye kugushyira ku karubanda ikwerekane ariko jyewe banyita marayika Gabriyeli Gemusi imana irakumaye ku munota wanyu mujye umpamagara dore nomero zanjye ngiza mpereza nomero z'inyamerika
dore nomero zanjye ngiyeze uje umpamagara ku munota wa nyuma nzajya nza nkutabare nambwira se Kigali Sonatibe mu butayu busharira ku karubanda nzabishoboza iki nababana yego nta nubwo mpazi nta nubwo mpazi nta nibintu ufite bizabaramera arambwira ngo giye banyita Pastor Gabriel Gemus inomero zanjye ngiyeze urumva ni mu nzozi ni muzozi ariko inzozi wumva utahishwa usobanukirwa uri muganira n'umuntu yego noneho niwe muntu wanyoboye kuza Kigali niwe muntu wanyoboye New Life Bible Church Dream Center arambwira ngo ahangaha niho uzaruhukira ahangaha ni Imana igushyize noneho n'umuso kujya kuri New Life Marayika yaragarutse ndi Kigali arambwira ngo fata umuhanda wa Kicukiro cyangwa upfe indagende koko mbona cyacyapa cya New Life Bible Church yego Bible Church Dream Center Ministry ubwo Imana yabimbwe 2009 ariko byasohoye 2013 noneho ndazamuka koko nkuko Marayika ageze gute ambwiye nibwo rero nagiye nari mfite umugore nashyikiragaho witwa Karo mubwira uko Marayika yaje nuko yambwiye Karo rero nibwo yanyeretse umuntu umuntu nawe anyere ku muzungu umuzungu afotora abana banjye babona abazungu babishyurira yo none abana barabishyurira New Life yabishyuraga amafaranga yose rwose yishyuraga 1555 yego abana banjye bize neza biga kuri boarding bari kuri standard y'abandi bana noneho rero mu mpinduka ziriho ubu New Life isigaye yishyura 1600 ku bana bose kubera abana benshi ngirango ni bihe bya covid byahungabanyije ubutunzi bw'isi yose hanyuma wowe na papa w'abana muratandukanye nta bikomere abana bigeze bagira aha ndacyasobanura kukurera abana ndaje muzigereye kubikomere noneho urumva ifite babiri ntago byoroshye uyu munsi noneho niho byashaririye umwe arimo kwiga engineer undi arimo kwiga management kandi uyu wa engineer barishyura 60 kandi school fees ni 1274 uyu wa management ni 1085 bivuze ngo guhara buri bihumbi harabura ibihumbi 214 kugira ngo rivari yuzure ni rivari yuzure uyu munsi nta kazi afite niho rero uwambaje ngo imbaraga zo kurera abana zivahe ni ku Mana n'ubu ngubu umwe bamwirukanye ari mu rugo New Life yishyuye 60 sinza yanda hari buve ni mu Mana nimva handajya gusenga abandi nuko nibitangaza umuntu akakubwira ati reka umwana yige ikigo ni icyanjye ntiwishyure urabyumva Imana igenda inderera gutyo niyo mpamvu nakubwiye ngo twebwe duhuye n'intambara ariko ufite Imana Imana igenda igutabara ngira gutya nkabona hari umuntu umpamagaye akambaza ubuzima bumeze gute nkamubwira namubwira akambwira ati gice uburaho ndaje nyikwishyurire n'ubu rero ndimo ndasenga n'ubu sinza amafaranga ari buze cyo cyo turaza kukigeraho kinarangira abantu bafite icyo bagufasha uraza gutanga nimero niba hari uwakwishyurira umwana umwe hanyuma uko gutandukana k'umugabo wawe ibikomere by'abana ibikomere by'abana ndashaka ngo nshimire Imana ubundi bibiliya iravuga ngo mpora abana gukiranirwa kwa base urumva twebwe dukora ibyaha bikinfekta abana ariko ni ukuri wenda uzansure mu kiruhuko yego cyangwa se abarimu babana n'aba bana aribo banshyiriraho comment Imana yandereye abana ndayishimira si jyewe abana banjye bazi kujya ku musozi bagasenga abana banjye bazi kwiyiriza jyewe sinjya nsenga cyane jyewe ndarekura nkatanga niryo sengesho ryanjye jyewe iyo ikintu kingonze nshaka ituro iyo ngize Imana nkabona ituro ndaza nkasanga pasiteri nkamwe njyewe nje guturira iki kibazo mfite wowe senga Imana igikureho iyo ntuye rero jyewe ikibazo kivaho ntago nsenga cyane aba bana bazi gutanga jyewe rero nta gikomere bafite igikomere nticyabura kuko badahamagara papa urabibona jyewe ejo bundi umuhungu wanjye aherutse kunganiriza mukuru arambwira ati mama ati ku ishuri turi abana benshi tuba dufite zikese ati umubyeyi aza gusura umwana akamubaza amasomo uko ameze akajya muri kantine akamwishyurira ati umwana akambwira ati buriya muzi ko papa atajya aramukanya na mama ati noneho ugasanga umwana amusigiye amafaranga muri kantine atariko ikintu kituma mbabara cyane kuri papa kuba nangiye gusoza amashuri nta nikayeye nzi kuba nangiye gusoza amashuri nta no kunsura ku ishuri kandi umuntu atarapfuye yaragurishije amasambu za miliyoni agatwara akagurisha amaporota agatwara inka akazimara urumva ikintu napfuye n'uwo mugabo rero abana narabarinze nka mama mba umunyembabazi kuri bo reka nkwereka jyewe na devurushije mfite imyaka 28 nanga gushaka abandi bagabo ntanga ubuzima ku bana
rero nta mwana wanje wabaye mayibobo nta mwana wanje wiba abarimu babarera bashiraho comment ikigo babaho bagishiraho bashiraho comment ni imana yandereye umugore wese uvuga ngo umwana we yabaye mayibobo ni ikibazo cyanyu na si ikibazo cy'umwana nukubera ko baba babataye bakajya kunywa inzoga abana bakabireberaho nukubera ko baba babataye abana bakabura se bakabura na nyina rero ntaga abana banje babaye imbobo abana banje nabakozi b'imana tugana ku musozo ndabizi ko tuzakora party nje nawe imana ndakurinda ikunza muri byo bibazo hari bamwe mu mama baba pasteli bari muri byo bibazo nawe wavuyemo gira icyo wababwira hanyuma niki gishobora gukomeza umuntu mu bibazo bigoye arimo ari muri condition itamworoheye abantu babona yuko ashobora kuba ari we kibazo urumva aha yuko ari we kibazo ibibazo rero iyo byabaye aho ngahuzanye inkuru neza ubundi abagabo ikintu niyo mwakora ikintu cy'amafuti mwebwe kirababera usanga mutavuga ko ari amafuti twebwe abagore twakosa ubwo bikaba bibaye amahano ngo urugero umugabo yasambana aravuga ngo niko bisanzwe nta kibazo ariko umugore agucinya inyuma akajya gusambana hariya wowe noneho abakoze iki amahano rero iteka iyo urugo rwasakambutse umugore niwe batera amabuye usibye ko ikinyoma ntago gihora ku ntebe banavuga yuko umugore ariwe wubaka aha noneho mpamvu ibibi byose bibaye gitirirwa iki umugore ariko hagati y'umugore n'umugabo burya ukuri gusoza kugaragaye uwari umunyamafuti uwari ikigwari uwakosaga nyuma rero bitinze nibwo intebe y'ikinyoma ihirima ukuri kukajya ahagaragara rero ikintu nabwira abamama bari muri struggle nk'iyi ntibakagira umunwa cyane ntibagatuka abagabo cyane mu maso y'abana ntukanavuge nabi umugabo imbere y'abana be kuko twebwe duhura n'ibibazo ariko umwana avukana umutima we urabarera kugira ngo imana itazakubaza kuba bataye ariko banakura bakagirira neza papa wabo urumva kandi ukisanga waramuvuze nabi so rero inama nabagira ni ukutavuga nabi papa w'abana iya kabiri ni ukuba serious mu bana iya gatatu ni ukwikomeza ku mana bagakizwa bakabasha kurera abana ubundi abana iyo bakuze buri muntu aba afite umutima we natwe nitugere imbere y'imana imana izatubaza abana twabyaye rero genda bakomeresha kwikomeza ku mana nicyo kintu cyafashije ikintu mbaza ni iki tugana ku musozo ni ihe nama wagira bamwe mu bamama baba pasteli bari muri ibi bibazo ndetse atari n'abamama baba pasteli ndetse n'abamama muri rusange kuko gushaka urusengero rw'abakishije turi kubona divorce nyinshi turi kubona abagore benshi bari gutandukana n'abagabo yewe turi kubona hari n'abamwe mu bagabo cyangwa bamwe mu basore n'abakobwa bari gutinya gutaka ni nabyo bifite ijanisha ryinshi kurusha abasinzi bari hanze yego nicyo kibazo kiriho noneho rero ahubwo ndashaka umuterankunga ufasha gusohora indirimbo zose mfite kuko ubu jyewe ndi umuntu uzi kuririmba afite indirimbo nyinshi nahimbye mu bigeragezo byanjye nabuze ukuntu nzisohora kandi nshaka ko zifasha abantu urabyumva rero hari ikintu nshaka gukomeza abamama kizaca no mu ndirimbo nahimbye ndashaka kubabwira ngo barinde amazamu niba bibaye ufite abana rinda abana menya ko umugabo agucitse ariko usigaranye iki abana wikwiyambura ububyeyi umubyeyi kuko iyo wiyambuye ububyeyi uba ushaka kujya kuba simati ushaka kujya agatoke keza wanga gusitagoringa ariko muri iyo struggle niho imana igutabarira kuba uri kumwe n'abana umuntu yakugirira neza kubera ko uri kumwe n'abana bemere bacupire ariko imigisha y'abana bayitware n'imigisha y'imana ariko iyo utaye abana nta mana iguha umugisha none abapasiteri bari muri ubwo buzima bikomeze ku mana ntabwo mbabwira kudevorosa nkanjye yewe natsinzwe n'inkoni niba adakubitwa urumva niyishakemo imana n'ubushobozi agume mu rugo arera abana be urumva yihangana akomeze abe mama ubu ngewe ndashima imana abana banjye barakuze umuhungu wanjye w'ifura namwigishije gushushanya iyo turi muri expo turashushanya buriya nta muntu turusha gushushanya turi abantu dupiganwa cyane ugasanga ahubwo abantu bashanyaraye stande zacu ziba zuzuye kuko nta muntu turusha gushushanya noneho ngewe ndashushanya nawe agashushanya twananirwa kugura amarangi no kwishyura sitandi tugakoresha abandi aho ngaho twishyura ubukode tugakora sitoke tukambara ntabwo tujya twambara nabi umuhungu wanjye aramwigishije gushushanya patani ikigo cy'ishuri agashushanya skeletoni agashushanya furawazi elefanti ibintu byose abana bigiraho bakamuha 100,000
magana abiri akaza akangurira imyenda akagurira abarumunabe mbese maze kuryoherwa na bwa buzima bwo gukunda abana no gutaboringa birimo kuntera imbaraga na courage yo kuza kwigisha aba mama birimo kuntera isengesho ryo kuva mu mana wampaye urusengero ukama amahirwe y'akabiri ukama umugabo nkigisha mu itorero ninini nkigisha abantu mbana nabo buri munsi bakareka gutabana bakareka gutandukana bakaba mu buryohe na wa wundi umugabo yataye nangwa umwana umubyeyi yataye namwifashiriza uriya mwana akaba uwanjye noneho bivuze ko igikomere ubu kiri kugenda cyomorwa n'abana kimaze kundyohera ubu noneho urumva wanashakwa n'undi mugabo igikomere nagikize ndashaka umugabo uzitonda ubutaho uzambaza umugabo ashaka uwo ari we nzabikubwira ubusurabana ndimo ndira ariko nabayeho ndira ubundi si umugabo ukeneye ubu nonaha numeze gute mama pasteur nakwibitwenge reka mbanze mvuga ikintu inshuti yanjye rero ndashaka kubwira abantu muri struggle harimo zahabu yego Imana irabyemera ukahaca nkuko yahacishije Yosefu ariko yamutwaraga mu nzozi zo kuba umwami no kuzatabara inzu ya se mu gihe cy'inzara y'iwabo rero ibintu ducamo Imana ibibyemeye ariko niho hari umugisha ubu maze kuryoherwa n'abana banje maze kuryoherwa no kuba ntarabataye maze kuryoherwa no kuba ndi mama w'abana abahungu batatu n'umukobwa abana banjye barakora bakanzana amafaranga nabigishije gushushanya urumva patana ikigo bakamuhimba 200 yego noneho ubu ndimo ndamwigisha kwandika ku myenda yego urabibona bose ndimo ndashaka kubibigisha yego graphic design na buremere bwo kurera abana nyifite uburemere mfite nubwo kuba nkodesha nkubu nabuze akazi nabuze yo kwishyura inzu noneho nico kintu kindya cyane mbese mba numva Imana inkuyeho ubukode nanabyibuha nkarenga ahangaha urabyumva nazana n'abandi bana nkabarera muri ya nzu rero ntimuzatabana Imana ibigufashamo nuko nagusubiza yego tugana ku musozo uratanga nimero zawe za telefone yaba abakunzi ba Ukweli Times buriya uri bugira icyo afashwa aho agakorwa ku mutima aragira icya gukorera cyane kuri mobile money cyangwa nushaka inyunganizi yindi yaba inama yewe no kubaba hafi no kubaha ibitekerezo bigiye bitandukanye bakubona kuyihe nimero ngiye gutanga inomero ebyiri Inomero yanjye ni 078 amazerabiri karindwi kane kane cumi na gatandatu yego banyita Mukabaranga Jeanne yego nomero ya kabiri ibaruye ku muhungu wanjye yego telefone utayikubita hasi ntabwo nyikubita hasi nomero ya kabiri ibaruye ku muhungu wanjye ni 079 43 97 umunani karindwi karindwi ibaruye kuri Asimwe Alexander izo nizo nomero wambona bamwe mu bapasiteri ukunda hano mu gihugu cy'u Rwanda bikitegererezo kuri wowe nabahe batanu aba mama pasiteri rero nkunda umugore wa Masasu kubera ukuntu Masasu na Masasu ndamukunda cyane ni abantu babaye mu ntambara z'ubuzima bw'urushako bazibanamo mu buzima bubi noneho uyu munsi ikintu mbakundira iyo bigisha ingo Masasa baraha umugore araha aha undi wa kabiri nkunda ni Rutayisire Antoine n'umugore we Antoine ni Rutayisire n'umugore we ni abakozi b'Imana beza ni abantu bakwereka ubuzima bwabo kandi bwari mu ntambara mu kaga ariko bakabanamo gukizwa n'umugore we kandi bashoje neza urabona bageze mu zabukuru abo ni aba kabiri kandi mba numva wamuza nabo yego nzaguza n'Antoine rwose aha uzamuze nawe undi mama pasteur nkunda ni Mignone Apotre Mignone Kabera yego aha wose wa gatatu yego uwa kane nkunda mama pasteur nkunda yego mama pasteur wundi ni ukundira yego ni mama wa Harvest Goshen yego yitwa ngiye mwita mami yego ubwo ni mami ubwo n'abadukurikira barabyumva abo ni abakane wa gatanu
je numva washitsa kuri gitwaza apotre Paul gitwaza na mama Angelique aha na mama we nabona abantu babayeho barize ariko baba muri uyu muhamagaro urumva mu buzima butoroshye ariko barwanya intambara rero nabo bantu numva jewe baba bandi ku mutima nk'abashumba reka tugushimire mama Jane wakoze cyane kwitabira utumire reka tubashimire mwese abakunzi ba Ukweli Times nkuko mubizi n'abatumirwa so yatubazanira ndetse tugasangira ku buzima busanzwe ndetse bwa buri munsi niba ufite inyunganizi aho ngaho hari nimero yanjye unyandikire inbox niba ufite ubuhamya wumva ushaka gutanga aho ngaho hariho nimero yanjye mama Jane nimero ze ndaza kuzishyira hasi kugira ngo tuze kumufasha wa ufite igihumbi wa ufite bibiri wa ufite bitatu no mama huye nibibazo ndetse tuzaganira kuri part 2 atubwire se nibihe bintu noneho byagiye bimukomeza mu rugendo aho abana bakuze ndetse n'intumbero y'ejo hazaza intumbero y'ejo hazaza niho nkubwirira ngo jewe ndashaka umugabo uza kumfasha umurimo w'upasteri yego uza kumfasha impano mfite yo gufasha y'ubunyamuntu ngiye ndashaka kuba mama w'isi umugabo wanjye akaba papa w'isi imana ikaba data wa twese kuko ibintu bishimisha ngiye mba numva ashaka kuba mama w'abana benshi bari abamayibobo noneho ku rusengero nkashira ikigo cy'ishuri bakaba ari abana banje bakiga bakazasoza uwo mugisha mufite numva ashaka kubaho bashigisha igikoma mu rugo aribo bacinywa numva shaka kubaho ari je babaza makaye rero niyo mpamvu nkubwira ngo nkize igikomere uyu munsi ndashaka umugabo kuko nta bushobozi mfite bwo kugura ikibanza gushumba itorero biragoye azafashe wa muhamagaro ariko si buri mugabo jewe rero maze iminsi kuri izi mbuga ndamara kubivuga gasanga umugabo wese aramamagara umugabo wese aramamagara no ncambere njewe ndashaka umugabo w'umuzungu ndashaka amahirwe ya kabiri arimo change ndashaka umugabo unduta je afite imyaka 43 ntago je nashaka n'umwana muto yego ndashaka umugabo ukijijwe ufite muwe n'imbabazi ngize imana ya rushagewe kuko ngiye ndashaka kuba mama w'abantu gufasha abantu nibura nka mushya muri school driving akaziga imodoka rije wishyura akabaho kuri perimakaza ashaka umugore nkavuga ngo uyu nguye imana izamushyira inyuma yanjye tugiye mu ijuru yego rero ndashaka umugabo w'umunyembabazi w'umunyemuwe ariko ndashaka cyenge ndashaka umuzungu kuko ngiye ndashaka kujya ngo mfashe isi nibura ngire nko muri Amerika mubwiye ni tujye mu cyaro dutangira yitorero mbashe gushikira ba bazungu babakene tubafashe twongeye tugaruke muri Afrika tuhafite insengero tuhafite abana yego ku myaka rero nshigaje ndumva ashaka kuba mama w'isi yego reka tubashimire mwese abakunzi ba Ukweli Times yari ngiye we Faxman original kuri kamera hari Mandela ciao ciao.